Umugani wa Ndabaga. Mugabo yashatse umugore, babyara umukobwa, bamwita Ndabaga. Ndabaga amaze kuvuka, se aratabara, arahaba. Nuko yabona uturutse iwabo akamubaza uko umwana we angana, bakamubwira ngo amaze kuba mukuru. Abandi batabaranye nawe bagakurwa bagataha, we akabura umukura kuko hatabaraga abahungu. We yaratabaye atarabyara umutabazi. Ndabaga akura atazi se. Amaze kumenya ubwenge, yiga gusimbuka no kurasa. Aho kwitoza imirimo y'abakobwa, akihata imirimo y'abahungu gusa, abandi bakabiseka batazi icyo abigirira. Ndabaga yashakaga uko yazajya gucungura se mu itabaro, kuko yari ahamaze imyaka itabarika. Ndabaga yaragiraga inka, akazishora, akazicira icyarire, akazisasira, akazikenura mu buryo bwose. Ndabaga amaze kuba inkumi, ajya mu bacuzi, abasaba kumuca amabere, ati: "Kandi nzabahemba." Amabere bayamukirizaho, bamwomoza imigeri icanye. Amaze gukira, abwira nyina ati: "Ngiye gucungura data, dore iki gihe cyose amaze ibwami." Ndabaga araboneza, ajya gutabara. Ageze mu rugerero, aboneza asanga se ntawe abajije, aramwibwira. Nuko bajya ahiherereye. Ndabaga abwira se ko yize imirimo y'abahungu, ku buryo nta muhungu umurusha gusimbuka cyangwa ngo amurushe kwivuga cyangwa kurasa. Ati: "Ejo uzazinduke utaha, nzagusigarira ibwami." Buracya se arataha. Ndabaga abaho, aba intwari. Ibyo yakoraga byose yabikoranaga umutima w'isuku no kugira imbaraga zitangaje. Ibyo byose bigera ibwami, umwami aramushima. Biratinda baza kumenya ko Ndabaga ari umukobwa. Babibwira umwami, biramutangaza cyane. Ati: "Nta mukobwa ugira ubutwari nkawe." Nuko umwami ahamagaza ingabo zari mu itabaro, ati: "Nimutahe, ibintu byageze iwa Ndabaga." Mbega niyo byageze, u Rwanda rusigaye ruhuruza n'abagore. Umwami abaza Ndabaga inka yanyaze. Ndabaga ati: "Ni nyinshi." Umwami azimugororera zose, kandi ati: "Ugende ubwire se ko yabyaye." Naho imvugo yavuye ngo: "Ibintu byageze iwa Ndabaga." Si jye wahera, hahera Ndabaga.